iriho barafinda n'umuntu mu buto bwe yakuze abwira abantu ko azaba perezida kuko yakuze akunda ubuyobozi kuko mu buyobozi iwabo mu muryango habamo ubuyobozi urumva rero ntago washobora gukuramo umuntu ibiri mu mitsi no mu misokoro no mu maraso we namusanze n'ubundi yarabipanze kera turabasuje abakunzi ba Vision TV duhaye ikaze n'agaciro kuba turi kumwe natwe ndagushimiye wakoze subscribe nawe utarayikora kora subscribe ukore na share ibiganiro byiza bishyira kuri Vision TV kugira ngo usangize abandi ibyo dukora. Bidashobokera umwana w'umuntu ku mana birashoboka igihugu niba mbyumva neza ndumva mwafite n'isezerano rikomeye riva ku mana ujye ubyumva cyane hari ikintu imana irababwira tujye tuvuga gahoro nawe ubyumve cyane hari ikintu imana irababwira ku buyobozi bwanyu nk'umunyamakuru ubwo nyine ni akantu urumva nawe ubyumve gutyo uwo muti ufate gutyo umwe cyangwa n'utawumva nawe nyine ujye wiga filosofa ubyumve uvuga ati reka mashinga umuhati nanjye nzareba murakoze cyane sejikuba kuko twabyumvise mwakunze kuvuga imana cyane mu magambo yanyu ubundi mu by'ukuri muri abakristu murasenga mu gidini musengeramo mberumvikana ubukristu seko buba mu bunyangamugayo bukaba ku mutima no ku bwonko naho bariya bagenda bitwaza bibiliya bagashaka kwereka abantu ngo ni abakirisitu ba cyane ntabwo ari bwo bukirisitu ubukirisitu buterwa bukanagaragarira mu mateka ariko se feste redi wowe koko iyo wumvise ibyo umutware wawe avuga ubona bishoboka cyane kuzaba perezida w'iki gihugu cyacu ndetse na East Africa no ku isi yose nk'uko abivuga birashoboka kuko iyo usomye amateka ibyabaye byatubanjirije kubaho ku isi uzasome ahantu h'umugabo witwa muri bibiliya yitwaga Dawidi yari afite umwami ukomeye cyane wamurwanyaga wamuhigaga yitwaga Sawuli kandi yari afite ingabo zikomeye cyane n'ubwami bukomeye ariko kuko Imana yabishatse uwo mugabo yabanje kurwanywa ingabo za Sawuli zikamuhiga na Sawuli akamuteragura n'amacumu akamukorera ibishoboka byose ntago Dawidi yabonaga nawe bitashoboka ariko Uwiteka bimubwiye yabonye ko byose bishoboka abamuhize bose na Sawuli wamuhigaga ndumva ntago icyo gihugu cya Sawuli cyemeraga ko byashoboka kugeza aho Dawidi yabonaga ko Sawuli amuhiga ahita yigendera mu ndake kandi avuye no mu ntama yakoraga n'ibitangaza ntago bamwemeraga kuko yari umushumba ayo mateka ngira ngo barayasoma ariko byaje gushoboka urumva bidashobokera umwana w'umuntu ku mana birashoboka Dawidi yaje kuva mu ndake aba umwami w'icyo gihugu wamwigiraga hashwi wigiye umutegetsi wa cyane kandi wibuke Sawuli yarwanyaga Imana abakozi b'Imana bose yarabatotezaga kandi abanyagihugu bose barira baboroga wibuka uwo mwami abantu ntabwo ari Imana yari yanamutoranyije weba abantu nibo bamwishegeye bamushyiraho ku ngufu zabo bumva ngo ni mwiza ngo ni umuntu w'igikundiro urumva kuko yirataga iby'igikundiro yirata ubuhangange ariko Uwiteka ntabwo ari karere yaje gutoranya Dawidi aba umwami w'icyo gihugu niba mbyumva neza ndumva mwafite n'isezerano rikomeye riva ku mana ujye ubyumva cyane hari ikintu imana irababwira tujye tuvuga gahoro nawe ubyumve cyane hari ikintu imana irababwira ku buyobozi bwanyu nk'umunyamakuru ubwo nyine ni akantu urumva nawe ubyumve gutyo uwo muti ufate gutyo umwe cyangwa n'utawumva nawe nyine ujye wiga filosofa ubyumve uvuga ati reka mashinga umuhati nanjye nzareba murakoze cyane sejikuba kuko twabyumvise mwakunze kuvuga imana cyane mu magambo yanyu ubundi mu by'ukuri muri abakristu murasenga mu gidini musengeramo mberumvikana ubukristu seko buba mu bunyangamugayo bukaba ku mutima no ku bwonko naho bariya bagenda bitwaza bibiliya bagashaka kwereka abantu ngo ni abakirisitu ba cyane ntabwo ari bwo bukirisitu
buterwa bukanagaragarira mu mateka aranga umuntu habaho amateka meza n'amateka mabi nakwita amateka y'amadega birumvikana njye bazakurikira amateka yanjye kuva mu bwana kugeza aya magingo ndi muntu ki nabo bazisuzume hanyuma bazamenya umukristo nyakuri ni wowe ni muri uru rwego rero witeka naza na Yesu Kristo na Nabi Muhammadi na Buddha na bamalayika bose batugose batuzengurutse hanyuma bazashobora kuyungurura barebe umukristo wo kuri iyi si nyawe nyakuri hanyuma Imana ihita itera icyemezo ifata umwanzuro uwo nguwo niwo Imana izabamurikira naho muri aba bantu bo kuri iyi si harimo abariganya harimo ba bribers batanga ruswa baka bribers ni abatanga ruswa bribudi n'abayihabwa bribers n'abayitanga bribation no ni process ni inzira ndende yo gutanga ruswa no kuyakira no kuyitegura Nje icyo nabwira abanyarwanda cyane cyane nk'urubyiruko bajye bahora ku mavi basengere barashimise Kikofedi Perezida wa Ruda ko umunsi yarahiye akima ingoma nta muntu w'urubyiruko yaba ari uwizi yaba atarize bose bazashakirwa imirimo abize bazabashakira akazi babahe imirimo bakore kandi n'abatarize bazabaha ibishoro bajye gukora bacuruze urumva ko hazaba freedom umuntu azajya yicururiza uko ashaka nta umwirukaho nta umufata ngo yacuruje agataro nta umwirukankaho ngo yacuruje mu myenda ngo nicaguwa bazajya bakora gusa icyo tuzaca mu abaruda n'abarudakazi ku ngoma ya barapinda ikiretse igisuma nicyo tuzanga n'abaruzi n'abicanyi gusa kwica no kwiba nibyo tuzanga ariko gukora buri muntu wese ajya kwakwanya niyuzuriza miliyoni esheshatu atangire ajye kwiripotinga bamwakire atangire asorere igihugu cye urumva ko umuntu wujuje miliyoni esheshatu niyo wamusoresheje ntabwo yahomba niyo mpamvu rero urubyiruko rwijeje yuko ingoma y'abaruda izaza ari uburyohe ku rubyiruko nta mushomeri tuzongera gutunga kandi n'abadamu nabo bazahabwa imirimo kandi n'abapfakazi bubakirwa amazu ndetse kandi abantu bose bahanye divorce n'abagabo babo icyo gihe tuzabahuza kuko kenshi bishobora kuba ari n'ubukene byabiteraga bakabura ukuntu babigenza mu rugo ugasanga bararyanye kuko hari ubukene abantu mu rugo ntabwo habaho ubwumvikane abo bose tuzabashyira hamwe tubahuze bashakane kandi n'abakobwa bagumye bari mu rugo batarashaka abo bose ndababwira bakangurira kugira ngo bakunde abaruda n'abarudakazi kandi bashonje bahishyiwe abo bose tuzabashakira abagabo tuzajya tubahuriza ahantu hamwe nk'umudugudu tubashyire hamwe bashimane bakundane ubundi abiyandikisha bashimanye tubakoreshereza ubukwe amafaranga avuye muri leta tubakoreshereza ubukwe abanyarwanda babane tubigishe umuco w'abanyarwanda tubatoze ko umugabo n'umugore babana bagabugira inyungu z'abana babo buryo umuntu asenye umugore n'umugabo baba bahemukiye abo babyaye tubigishe ko bagomba guhemukira abo bibarutse nuko rero abanyarwanda n'abanyarwandakazi nta mugabo uzongera kubura umugore ngo abeho nta mugore nta n'umuhungu uzongera kubura umukobwa ngo ikibitera ko wumva ko watubwiye ngo muri iki gihe umuntu aravuga ngo ntabwo nzashaka iyo ugiye kenshi mu rubyiruko uramaze ati se kuki udashaka ati reka ntabwo nzashaka ariko ikibitera ni ukubera ko ubukene barareba agasanga ubu afite ubukene yareba agasanga mu muryango w'iwabo ise nta masamba akigira n'akazi abamo wenda arakodesha akareba rero akavuga ati sinzajya kurusha umukobwa w'abandi akazi wariga no mu manegeka ati sinzajya kurusha umukobwa w'abandi ugasanga wa mukobwa nawe kuko nawe ageze igihe cyo gushaka arabura umugabo
ugasanga niyo mpamvu usanga n'abakobwa bizwa babyara hirya no hino kuko babuze ubuyobozi bufite demokarasi babuze aba bavugira babuze abavugizi muri make bo bishinga abari bo bishinga kwirira no kwinezeza ariko ntago bibuka urubyiruko ahubwo ugasanga barirwa babapfana ngo urubyiruko ngo harangiritse ngo urubyiruko ngo runywa amatabi ngo runywa amayoga ngo rujya mu biyobyabwenge kandi bakirengagiza ikibyica gitera icyari cyo gitera nibo babirengagije urumva uri umuyobozi ukamenya urubyiruko ukarufata ukumva ibitekerezo byabo ukumva icyo bagona icyo gihe urabafata ukabagira neza urumva ukabaha nimba ari abadafite igishoro ukabaha nimba ari abadafite imirimo barize ukabaha iyo ari abantu batize wenda ukamuha igishoro akajya gukora abanyarwanda ngiye naritegereje nsanga umunyarwanda ni umuntu wabuze ubwisanzure mu gukora iyo ugiye mu bihugu by'amahanga usanga umuntu ukwakwanya gukora cyane ari umunyarwanda kenshi ahantu henshi nagiye mbona usanga abanyarwanda ari abakire ariko bagaruka mu gihugu cyacu kubera ko babuza gukora ugasanga umuntu yagiye asubira inyuma arakena urumva rero nsanga abantu babashinzwe abayobozi b'igihugu aribo babyica urumva ibyo miyoborere badatoza abantu gukora ahubwo ugasanga umuntu ushinzwe umutekano niba ufashe umuntu akamupakira ngo ni inzererezi ngo nta ndangamuntu agira ngo ntacyo agira ugasanga ahubwo ugasanga gereza nizo za mbere urumva aho kugira ngo babashakire imirimo niyo mpamvu rero n'urubyiruko rwiheba rukajya mu biyobyabwenge ugasanga bagiye mu busambanyi kuko nta kintu bafite bakora ariko abo bantu bahaye bakaba bize mu mirimo ntabwo ubwo busambanyi n'ibyo byose wabibona ahubwo bakwakwanya bagakora bagashanga ugasanga nabo baravuze ngo rwose natwe turi urubyiruko dufite igihugu cyatubyaye ariko bariheba nyine bakajya mu bintu by'ibiyobyabwenge bakajya mu bugoryi nyine kuko ntawo ntibafite ababarebera kandi bafite n'ijambo nabo bakuru bajya kuvuga ati nimuceceke mwarananiranye urumva ariko twebwe abaruda rero tuzabareka tubahe ubwisanzure tubahe bavuge twumve urumva kumva ahantu umuntu areka ukavuga haba hari demokarasi ariko rero barajya kuvuga ati nimuceceke mwarananiranye ati ahubwo babatwaye mu nzererezi ugasanga bapakira amagereza ntago ari cyo gisubizo twebwe abaruda tuzanye murakoze rero isi yose rwose turayisuhuza kandi turayifuriza ko isi yazatera imbere ikabona ibyiza kandi ndakangurira isi kugira ngo ijye itoza urubyiruko umuco kandi ntibabime ijambo kandi ntibana bakangare bajye babegera bumve ibyo babona ibyo bashaka babibakorere kugira ngo abana bacu bataziheba ugasanga bapfuye n'ubwo n'imyaka itaragera murakoze First Lady mu by'ukuri nyine uri kumwe na Perezida wa Ruda ariko ajya kugira icyo gitekerezo cyo gushinga Ruda ndakeka yarabikubwiye Ruda yaje ite icyo gitekerezo cyabajemo gite Ruda rero umugabo wanjye buriya n'uwakataraboneka Ruda yayishinze kera urumva abanyarwanda batazamwitiranya ngo wenda ngo ni ukurwanya ngo umuperezida uriho barafinda n'umuntu mu buto bwe yakuze abwira abantu ko azaba perezida kuko yakuze akunda ubuyobozi kuko mu buyobozi iwabo mu muryango habamo ubuyobozi urumva rero ntabwo washobora gukuramo umuntu ibiri mu mitsi no mu misokoro no mu maraso we namusanze n'ubundi yarabipanze kera urumva njye yabinshyikirijeho n'ubundi njye numvaga avuga ruda nibyo cyakagiza ryanjye igihe kimwe nzabo muyobozi nzagira gute urumva rero we niwe bari panze niwe muzabaze neza iby'ishyaka rya ruda niwe kizigenza ukuntu yarishinze kuko nanjye namusanze nawe arimbwira ubwo rero ariko rero gusa amaze kubimbwira aravuga yari umutica yigisha mbere akoresha kandidari abantu bakigira akabaha ubumenyi bakajya kwiga amashuri yose akaza kwiga kuri barafinda bakamenya ubwenge mbese abari mu mahanga mu Rwanda bamwe n'abajenerali n'abakoroneli n'abamilitari mbese abaturage bose binaha bose ni we wabahaye ubwenge yumva agirira neza kandi yigishirizaga ubuntu urumva ariko yaje kugira akarengane bamuhohotera kuri yaberetse ziriya nzira atangira kujya mu nzego z'ibanze mu midugudu mu kagari mu gihe araragenda ahurirayo n'abandi bafite ibibazo barira akareba umuntu aturutse wenda ikarongi
aje ku mudugudu aramubwiye undaramututse ati genda uzagaruka ikigiye niki kandi bona nibwire nibaze ryatike ko muturage wende nta matike ya buri munsi azahora abona yagaruka ati uzagaruka mbese yagiye kugeza arakora risake ahera mu mudugudu ageza no muri presidence asanga ya mikorere niyo ihari akaza ndirira akavuga ati nawe yavuye hano ambwira ati genge gushaka igisubizo cyanyu mu kuri president ni ugomba kunkiza bano bane ageze yasanga bamwe barari ahubwo baraca n'impapuro abavuye mu mutara abavuye mu kibungo abavuye bamwe bagashwanyuka bakari ari abagore cyangwa se abagabo akavuga ati se ubuko natwari tuzi yuko tugiye uyu muntu mbese hano ariho butabazi bwacu bwanyu bamwe abagore bagashwanyuza ibipapuro bakavuga ati reka tugende twipfirire mu rugo nta kundi twarareze abantu baraturenga baraturenganya badutwaye umuntu akaza ngo ni umusirikare ukomeye akagutwara umutungo wawe w'umugabo ngo ni ukuri umupfakazi akajya mu nzu yawe wajya no kurega akakugura urumva ku karengane yagiye abona niho rero yahise afata icyemezo aravuga ati rero nagiye mbona ahantu hose ibi bintu ntabwo nabyihanganira narize urumva ntabwo nabyihanganira reka nanjye mbe umunyapolitike ndenganura abantu bararushye ariko nyine yageze igihe nyine na wararengana baramufunga yabatangarije ukuntu yagiye kwa bagakinya ukuntu yagiye he hose ibyo bamukoreye mwagiye mubyumva ku nkoranyambaga ariko ikintu cyo abaruda n'abarudakazi twiyemeje ntabwo tuzakora nkaho umunsi twa mugabo yimye ingoma twebwe baruda twateguriye abaturage b'igihugu cy'u Rwanda kuzaca indakuzi cyene wabo umuntu wese w'umuyobozi uzahohotera umuturage azajya hanwa tutitaye ku mafaranga afite tutitaye ku cyubahiro azajya agomba kugira gute guhanwa wa muturage nawe urubanda rugufi akabona ko igihugu cyamubyaye kuko buriya rero byitwa no kudahana uhanye umuntu gutyo abandi bareberaho nimba kuri umudugudu cyangwa se w'akagari hohoteye umuntu muhane nawe n'umuhane ngo umwice kandi twaje kureba dusanga gereza ntabwo ari nawe muti twebwe twateguye insimbura gifungo nagende akore imirimo y'igihugu iteza imbere igihugu ubundi saa sita yitahire mu rugo urumva intego y'abaruda aze mu rugo arere n'abana ba kuko yizere yakoze risake bamufunga utu twana twari twonyine nanjye twicwa n'inzara nta n'umuyobozi wantabaye ndetse njyewe bamushimuse mvuye rimwe mu bitaro i Masaka n'abazwe bamushimutira hano haruguru ku busenta hano haruguru nta n'umuyobozi wigeze agira impuhwe ngo avuge ngo umudamu arafinda ari ku kiriri kandi yarabazwe reka tujye kumutabara umugabo we baramufunze ntawe nigeze mbona ahubwo baje gusa kuntera sinzi ibyo bambazaga ndababwira ngo ubwo nibwo butabazi mufite nk'abayobozi ubu se niko kumpemba kandi muzi ko umuturanyi wanyu muyobora bamushimuse ibyo nibyo bihembo bagira isoni baragenda urumva ariko twe baruda tuzabaruta nk'uko tubabwira twaje gukora risake guhera ku bami abami ibyo bakoze turabizi guhera za 5 n'9 abandi babasimbuye bagira igori kayibana anaba ababasimbuye ibyo bakora twebwe ntabwo ariko tuzakora tuzabaruta urumva nta moko azaba muri ruda nta ndakuzi zaba muri ruda nta kimenyane tuzakunda buri kiremwa muntu cy'Imana utuye muri kino gihugu bose bahabwa imirimo bose abadafite amazu ntabwo tuzarobanura buryo iyo bantuye ngo iyi midugudu niyaba hari agakosa abantu tutazakora ntabwo tuzavuga ngo iyi midugudu niyaba nawe iyi midugudu niyaba nawe iyi midugudu niyaba abandi batavugwa bo ni abande si wowe ubayobora abaruda n'abarudakazi twebwe dufite intego yo kubakira buri muntu udafite inzu abasore batinya kurongora tuzabubakira amazu kuko imiryango yabo yagizwe abakene hanyuma bubakirwa amazu bashakirwa abagore u Rwanda rutera imbere abaturage b'u Rwanda bagwire noneho ni Afurika ni East Africa
batwigire umuco twebwe nyine abaruda rero intego dufite nyine no guhindura byinshi abanyarwanda nubwo bavuga ngo bariho bararyoshye yego ntabwo twaba tubanenga kuko ariko kurenza manda ebyiri ukiyongeza ya gatatu oya ntago abari we muhungu wenyine ntago ari we Imana yaremye ugomba kuvaho kugira ngo usigire amateka meza igihugu cyawe usigire amateka meza ingabo zawe wayoboye wazarwanye ikarwanira igihugu ugasigira umurage mwiza abapolisi watoje wahaye imirimo bagukoreye abaminisitiri bawe ntubangaze ntubateze kwangara cyangwa se ngo ubatsembeshe urumva abaruda nicyo kintu tuvuga ngo dufite intego yo kugira gute kugira ngo twime ingoma abo bose twebwe niyo tuzabasimbura nta mupolisi uzahohoterwa wo w'iyi leta nta musirikare bazakomeza bakore nk'uko bimeze umukuru w'igihugu duca amateka yo kugira ngo buri munyarwanda uvuye mu mateka yarenze u Rwanda umuyobozi uvuye wo ari umuperezida asoza apfuye udapfuye aratorongezwa abaruda rero ntago iyo virusi iyo karande niko nge nayita karande y'ubwicanyi karande y'abajenoside twaje kureba sanga abaruda twaraye ntago tuzakoresha ibintu by'amajenoside n'iki ahubwo twebwe dufite intego yo kugira ngo umuruda mukuru perezida wa ruda ajyeho namara kujyaho umuyobozi azasimbura amurinde kandi n'abandi bose bitwa abanzi b'igihugu na twaje gukora risake dusanga nta mwanzi w'igihugu wabo burya nta mwanzi w'igihugu wabo kuko nabo bayoboye kino gihugu bari abanzi hanze y'igihugu Habyarimana yabitaga abanzi urumva ubuse n'abanzi ntibaje bakarwubaka ubu Girigore Kayibanda yica abantu 59 yavuga ngo n'abanzi Habyarimana nawe yicaga yigubaho ati ni umwanzi ubwo se tuzahurira muri izo karande twaje rero kuvuga ati twebwe izo karande zazanze nta muntu n'umwe w'umwanzi w'igihugu u Rwanda nuzabikubwira ujye umubwira ati ufite virusi mbi ibi virusi nuzumva kubwira ukumva umuntu arakaza ubwoko akakaza mu karere agakaza ngo ibiki uzavuge uzasoma uwo muntu umubwire uvuge ko uwo muntu afite virusi urumva ikintu tugomba kumenya abanyarwanda tugomba kwicuramo ko abayobozi bazajya basimburana badapfuye bakabaho ukarinda umuyobozi usanze warangiza ukayobora abanyarwanda utarubanura nta midugudu yaba ubakira abanyarwanda bose ubu bayoboye urangize kandi ukubite wibangurira uyobore manda imwe wigendere wihere n'abandi bayobore n'abahungu barize cyangwa n'umukobwa yagira chance n'umugore yiyoborere manda imwe irahagije wikubitire wigendere uko niko nego y'abaruda dufite murakoze.